hari inyamaswa y'inkazi iyi ndyanyama ifite ubushobozi bwo guhiga no kwica iba mu mazu yacu ariko nta kibazo biduteye nta nubwo tujye tuyikekaho ubushobozi inyamaswa ikora ibyikora byose kubera inyungu bitegerejemo inyamaswa isi yaremeye kuba mu isenga no kwiba no kwica izindi nyamaswa imbwa ni ikirura cyafashe icyemezo cyo kuba mu bantu uyu munsi muri iyi si hari imbwa zirenga miliyoni 500 buri segonda mu isi haba havutse ikibwana ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi kwa abantu bakunda kubana n'abandi bantu inka zigakunda kubana n'inka intare zikabana n'intare n'izindi nyamaswa zose zigakunda kubana na bene wazo cyangwa se na ngenzi zazo kubera iki imbwa zikunda kubana n'abantu aho kubukwazo hagati yazo nuza kubitekerezaho cyane uraza gusanga imbwa ari inyamaswa imarana umwanya munini n'abantu kurusha imarana n'izindi mbwa ubwacu twebwe abantu kubana hagati yacu biratugora zo zabigenje zite ngo zige kubaho nkatwe kugeza nubwo zidukorera imwe mu mirimo yatugoye nko gucunga umutekano atari ugucunga umutekano ngo nibone ikibazo ize kumoka gusa ahubwo gucunga umutekano byo guhiga ibisasu n'ibiyobyabwenge kandi koko zikabifata ushobora gusanga umuntu n'imbwa arizo nyamaswa ebyiri zitandukanye ariko zifitanye imibanire n'imikoranire itarigeze kugirwa n'izindi nyamaswa zidahuje ubwoko uyu ni umusaruro w'imyaka 15 tumaze tuziranye n'imbwa ni ibintu byemejwe mu buryo budasubirwaho kumukurambere w'imbwa ari ikirura mu nyamaswa zose zororwa uyu munsi imbwa niyo twamenyanye imbere mbere yo gutangira korora ingamiya n'indogobe mu myaka 2005 ishize twari tuziranye n'imbwa mbere yo gutangira korora inkoko mu myaka 2008 ishize mbere yo gutangira korora inka n'injangwe mu myaka 2010 ishize mbere yo gutangira korora ingurube ihene cyangwa si ntama imbwa niyo nyamaswa ya mbere abantu boroye mu myaka 2015 ishize imbwa niyo nyamaswa twagendanye mu rugendo rwose rw'ubuvumbuzi twavumbuye ubuhinzi turi kumwe nayo kwatangiye korora izindi nyamaswa turi kumwe nayo imbwa ya mbere yatangiye kubana n'abantu mu kitwaga Eurasie uyu wari umugabane wari uhuje Uburayi na Aziya kera cyane imigabane dutuyeho itaritwa ya mazina ifite ni mu myaka 2015 ishize iki gihe Yesu Kristo yari ataraza mu isi imbwa ni ikirura abantu bafashe barakiyegereza babana nacyo gitora imico y'abantu gitangira kugabanya amahane n'imico yo kwica abana kibyaye nawe avukana imico nk'iyacyo kugeza gituje gihagarika kuba inyamaswa y'igasozi none uyu munsi ni imbwa umva inzira bitekerezwa ko byanyuzemo uyu ni Bwana Jean Denis Vigne umushakashatsi mu bisigaramatongo bikomoka ku nyamaswa ukorera mu nzu ndangamurage y'amateka kamere i Paris ikintu gishobora kuba cyarabayeho ni uko ubucuti bw'ikirura n'umuntu bushobora kuba bwarahereye ku guhiga ikirura n'umuntu bwari ubwoko bubiri bw'inyamaswa zikunda guhiga ziri mu matsinda zifite uburyo bumwe bwo guhiga kandi zahigaga ubwoko bumwe bw'inyamaswa igishobora kuba cyarabayeho rero ni uko ikirura n'umuntu bashobora kuba barahuriye ku muhigo wenda nk'umuntu amaze kwica gakuraho ibyo akeneye hanyuma ikirura kikaza kwiba ibyasigaye cyangwa se ikirura kikaba aricyo cyawishe umuntu akaza gutwara ibisigaye hanyuma bagaheraho basangira bikarangira babaye inshuti ikindi gitekerezo kiriho ni uko mu bihe by'ubukonje aho abantu babaga mu mashyamba babashije kuvumbura umuriro bakajya bota ikirura cyaje kuvumba ubwo bushyuhe birangira kibaye inshuti y'umuntu agera naho agikoroniza agera naho agihindurira imiterere kireka kuba inyamaswa y'inkazi y'igasozi gihinduka imbwa mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi hari abantu baba boroye imbwa bakajya bazibara nk'umwe mu bagize imiryango yabo umuntu ubana n'imbwa ntabwo ababa wenyine izi nyamaswa zifite imibiri iteye kandi korite ku buryo zinifashishwa mu nyungu zacu bwite twebwe abantu ibyo zikora zibigenza zite ziratekereza zitekereza iki zidutekerezaho iki iki kiganiro cyitwa Ruziko ni icya Radio Rwanda gitegurwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP niyo mpamvu mbere y'uko dusoza tuza kuvuga kuri iyi ngingo wari uzi ko kugwingira k'umwana bisubiza inyuma iterambere ry'igihugu turahaye ikaze a canine as they call I call it a dog ni perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika Bwana Donald J. Trump yari arimo gushimira imbwa avuga ko ari imbwa y'inyamurava kandi ifite impano ikomeye
ni imwe mu mbwa zifashishwa n'inzego zishinzwe umutekano. Iyi yari yagize uruhare rukomeye mu kuvumbura no kwica umugabo washakishwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kurusha abandi bose bo ku isi, Abubakar al-Baghdadi, yayoboraga umutwe w'iyise Leta ya Kiyisilamu. Mu nzego nyinshi zishinzwe umutekano habamo umutwe w'ingabo witwa Brigade Canine. Ni umutwe w'ingabo cyangwa se abapolisi ugizwe n'abantu bazobereye mu byo gucunga umutekano, ariko bifashishije izi nyamaswa zifite ububasha bukomeye mu guhumurirwa no kubona ibintu bigenda. Imbwa. Imbwa n'abantu ni inyamaswa ebyiri zitandukanye ariko zisa n'izikeneye gukorana kugira ngo buri yose ibone inyungu runaka, inyungu zishingiye ku mitekerereze n'amarangamutima. Niba utunze imbwa mu rugo iwawe, ushobora kuba utabizi ariko buri yisobanukiwe cyane uburyo umunsi ugenda kuva bukeye kugera bwije. Niba utayiraza mu nzu ahubwo ukayireka ikarara hanze, hari igihe mumara kuryama mu ijoro igahita isohoka mu rugo ikigendera ikigira mu byayo, ikaza kumenya igiza kugarukira mu buryo mubyuka yahageze ntimumenye ibyabaye. Nyamara nta bushobozi zifite bwo kubara amasaha. Impamvu imbwa mworoye mu rugo zitonda kenshi zigakora ibyo muzitegetse ni uko zifuza cyane gukomeza kubana namwe. Yoroye imbwa ugasohoka mu rugo ukajya hanze yarwo, ukaza kugaruka ku mubiri wawe haba huzuyeho impumuro z'ahantu hose wanyuze, aho wakandagiye hose wagiye usakuma impumuro zaho ziba zikuzuye ku mubiri wowe utazumva. Wowe amazuru yawe ntabwo afite ubushobozi bwo kubyumva, ariko iyo ukinjira mu rugo utashye imbwa yawe yifashishije impumuro zanye ihita imenya aho uvuye, ihita imenya icyo hakoze, ikamenya n'imbwa mwahuye iyariyo. Ikoresheje amazuru yayo imbwa yawe imenya ko urwaye na mbere y'uko ubimenya. Umuntu urwaye agira impumuro itandukanye n'iyagira yari muzima. Ubundi ibirura ntabwo bikunda guhiga, gihiga iyo nta yandi mahitamo gifite, gihitamo kwiba ibyo kirya aho kugira ngo kijye guhiga. Binatekerezwa ko ari uko nguko twamenyanye nabyo. Bikekwa ko bishobora kuba byaraje mu buvumo bwacu aho twabaga bije kwiba ibyo kurya, birangira tumenyanye gutyo. Imbwa zirimo amoko menshi, no mu Kinyarwanda bazita amazina atandukanye. Abazorora mu buryo bugezweho nibo bazi cyane amoko yazo. Hari izitwa bulldog, izi ziba ari nini cyane, ifite umutwe munini cyane, ifite igihimba kinini cyane ku buryo ubona ijya kumera nk'intare. Abakurambere bizi imbwa nini zitwa bulldog ni imbwa zororwaga kugira ngo zirwane n'ibimasa. Urwasaya rw'iyi mbwa rushobora kugira ubushobozi bupima ibiro 200, ni ukuvuga ko ifite ubushobozi bwo gushinga ikintu amenyo ikoresheje umuvuduko n'ingufu zingana no kugiterekaho ibiro 200. Nubwo tubana nazo buri munsi ariko twebwe nazo dusa n'abatuye mu isi zitandukanye, yaba zo cyangwa se twebwe twese twahoze turi abahigi mu ishyamba, ari nabyo bidutunze. Gusa zo zagumanye ubushobozi bwo guhiga. Nanone ariko hagati yazo zirushanwa guhiga bitewe n'ubwoko bwazo n'uburyo zibayeho. Imbwa yifitemo ubuhigi muri yo niyo yabiba mu muryango w'abantu, umuryango utuje ahantu hari umutekano usesuye. Yo ihora ibanguye ibyumviro byayo byose yiteguye umwanzi. Zifite amatwi y'ibitangaza mu kumva, ubushobozi bwazo bwo kumva amajwi bukubye ubwacu inshuro enye. Mushobora kuba muri mu rugo nta kibazo na kimwe cyabaye, nta n'ikintu na kimwe murimo kumva, mukumva yiramotse kandi mwe nta kintu na kimwe murimo kumva. Iyo iba yumvise ikintu cyangwa se umuntu, byanze bikunze haba hari ikintu. Imbwa ifite ubushobozi bwo kumva amanota 2 y'umuziki atandukanijwe na 1/8 cy'injyana. Amatwi y'abantu yo ntabwo yakoroherwa no kumva iryo tandukaniro. Ubu bushobozi bwo kumva nibwo bufasha imbwa gutandukanya moteri y'imodoka ya shebuja muri za moteri 1000 z'amamodoka anyura aho ngaho yose. Niba utunze imbwa ukabona utunze imodoka, iyo utashye ukiri mu birometero birenga 2 iba yamaze kumenya ko uje. Niyo waba utuye ahantu hanyura imodoka buri kanya, iyo izi gutoranya ijwi ry'imodoka yawe ikarishyira ku ruhande ikamenya ko ari wowe. Imbwa yawe ntabwo yumva moteri y'imodoka yawe gusa, ahubwo iyi modoka yawe irimo kugenda muri ruriya rusaku rwose wumva. Imbwa ishobora gutoranya ijwi ririmo gusohorwa n'amapine y'inyuma, ishobora kumva ijwi rya boîte ya vitesse, ishobora no kumva ijwi rya croix du ventilateur. Mu isoko ry'abantu barimo kuganira bose icyarimwe, imbwa ishobora kumva ijwi ry'uruhinja rurimo kurira. Muri gare imodoka zirimo guhinda zose, imbwa ishobora gutoranya ijwi ry'imodoka ya shebuja.
amatwi yayo akora nk'ibyuma byitwa radar ashobora kumva ijwi twebwe tutumva akanamenya aho riturutse ishobora kumva utujwi duto nk'urusaku rw'imbeba mu gihuru cyuzuye mandi majwi igice kimwe cy'ubwonko bwayo kifasha gusesengura amajwi byonyine nibyo gishinzwe ahantu hatuje utumva ikintu na kimwe gishobora kubirimo kumva aya majwi iyo ihitama yayifitiye inyungu kurusha ayandi ikayakuramo twebwe nazo tuba mu isi ebyiri zitandukanye ubu bushobozi bwose imbwa zaburazwe na basekuruza aribo ibirura ubushobozi bw'imbwa mu kumva buzifasha kumenya hari umuhigo cyangwa se hari inyamaswa zirimo guhiga yumva ijwi ry'iyo nyamaswa ikumva n'intera iherereyemo mu gihe kitageze kuri bitandatu by'ijana by'isegonda ni ugufata isegonda ukarigabanyamo uduce ijana muri utwo ngutwo twose ijana tungana iyo ufashemo dutandatu nicyo gihimbwa ishobora gukoresha mu kumva no kumenya aho umuhigo uherereye ushobora kuba uherereye ahantu muri metero 15 imbwa ikabasha kumva urusaku rw'inshinge z'isaha wambaye ku kuboko nubwo imbwa zifite ububasha bukomeye mu kumvisha amatwi ariko ibyumviro by'imbwa byose bisa n'ibitegekwa n'icyumviro cyo guhumurirwa amazuru iyo ubana n'imbwa ukabura ahantu wowe wumva hatari impumuro iyo iba yumva ibihumbi by'impumuro zitandukanye biri aho hantu izuru ryayo rishobora kumva impumuro z'ibintu n'ibyuma bikomeye mu ikoranabuhanga ubwabyo bidashobora kumva kuba bahitamo kuzikoresha mu guhunahuna ibisasu n'ibiyobyabwenge ntabwo ari ibintu byapfuye kuza gutyo gusa izuru ry'imbwa rigira utwumviro tw'impumuro turenga 220,000,000 twebwe abantu ntabwo turengeje utwumviro 5,000,000 utwumviro tw'impumuro two mu mazuru y'imbwa uramutse uturambitse hasi kamwe iruhande rw'akandi twakuzura metero kare 7 twebwe utwacu baturambitse hasi kamwe iruhande rw'akandi twakuzura igice cya metero kare 1 impamvu imbwa zikunda gusohora ururimi rwazo zirigata ku mazuru ziba zibobeza izuru ryazo kugira ngo twumviro tw'impumuro twazo tuze gufataho ibinyabutabire byinshi birimo impumuro zitandukanye zirimo guturuka hanze aho ngaho ku buryo nta mpumuro n'imwe iri buyicike iyi mbwa icuritse rya zuru ryayo igakurura umwuka ibizamuye impumuro ikayibika mu zuru ryayo ikayisesengura nyuma kuyisesengura ni ukumva ngo iki kintu ni igiki giherereye mu ntera ingana iki kiraribwa cyangwa ni icyago amazuru y'imbwa irimo guhunahuna hasi ku butaka ashobora kumva impumuro y'ibirenge byigeze gukandagira aho ngaho mu masaha yahise byaba iby'abantu cyangwa se izindi nyamaswa niyo mpamvu irimo kugenda ahantu itazi cyangwa se hari icyago ishakisha igenda yinukiriza ku butaka ikoresheje amazuru yayo ishobora gutandukanya inshuti n'abanzi bayo gusa igisa n'igitangaje kuri iyi ngingo iyo wiyambuye imyenda amazuru y'imbwa ahita atakaza ubushobozi bwo gukurura impumuro yawe ugiye kwiba mu rugo rurimo imbwa ukagenda wambaye ubusa uba ufite amahirwe menshi yo kutavumburwa n'iyo mbwa kurusha uwagiye yambaye imyenda ye imbwa z'impigi cyangwa se za zindi zisaka ibisasu ibishobora kumva amagana y'impumuro aho twebwe twumva impumuro imwe niba wumva ukuntu igitunguru gihumura yishobora kucyumvamo impumuro nk'ijana ibishobora kumva mu mukungugu impumuro y'ikintu cyanyuze aho ngaho imbwa zihumurirwa mu buryo butandukanye cyane n'ubw'abantu ariko ntabwo ari ibi gusa n'uburyo zireba butandukanye n'uko twebwe tureba amatwi n'amazuru y'imbwa atuma ishobora kumenya icyerekezo umuhigo urimo ariko kugira ngo ikurikire uwo muhigo bisaba kwiwubona uri munyeganyega imbwa ireba ahantu hagari kuturusha kubera ko iturusha 70% by'ubugari dushobora kurebamo gusa natwe tuyirusha kureba ikintu tukagihamya neza tukabona icyo ari cyo naho giherereye iyo biyorohera kubona ikintu iyo kirimo kugenda cyangwa kunyeganyega niyo mpamvu ibaye ikoresha amazuru n'amatwi gusa mu guhiga kuyihisha byaba byoroshye cyane kurusha kuyihunga iyo unyeganyeze ubiyorohereje akazi mu kukubona zibona ibintu binyeganyeze inshuro 10 kurusha uko abantu babibona impamvu ni uko amaso yazo afite ubushobozi bwo kubona amashusho menshi icyarimwe mu isegonda rimwe imbwa ishobora kubona amashusho 50 twebwe tubona amashusho 20 yonyine mu isegonda rimwe niyo mpamvu dushobora kureba televiziyo kugira ngo ibintu bihinduke video bisaba ko amafoto yikurikiranya mu isegonda rimwe niba ari video y'umuntu urimo gutera intambwe bisaba ko ifoto ye imwe azamura akaguru
ukongeraho indi akerekeza imbere, ukongeraho indi akerekeza hasi, ukongeraho indi azamura akaboko, ukongeraho indi areba imbere, ukongeraho n'andi mafoto menshi bikagera kuri 30, noneho ukayakurikiranya mu gihe kitarenze isegonda rimwe. Ibi nibyo bikora ishusho cyangwa se video tureba kuri televiziyo. Ijisho ry'imbwa ryo rero uyu muvuduko w'amashusho 30 mu isegonda rirawurenza, ribona amashusho 50 mu isegonda. Ariyo mpamvu iyo yeretse video ihita ibona igenda buhoro cyane, ikabona uburyo ari amafoto bagiye begeranya, kandi twebwe tudashobora kubibona uko nguko. Ibi birayorohereza cyane iyo irimo kwirukankana indi nyamaswa, ibibona uburyo iyo nyamaswa igenda ishingura ibirenge hasi ku buryo kuyifata biyorohera. Amaso yazo arusha yacu ubushobozi bwo kubona mu mwijima. Iyo urumuri rukubise mu jisho ry'imbwa cyangwa se ry'injangwe ruhita rugaruka kurwohereje. Mu maso yacu dufite utuntu twitwa batone kone. Utu ni utunyangingo two mu jisho dushinzwe kumva urumuri. Uramutse ufunze amaso yawe mu mwijima, barangiza bagacana itara ugifunze amaso, uhita ubona ko bacanye itara kandi uhumirije. Imbwa ndetse n'injangwe biturusha umubare w'utu tunyangingo. Ikindi, mu jisho ry'imbwa ahagana inyuma harambitsemo ikintu kimeze nk'indorerwamo. Iyo urumuri rwinjiye mu jisho rugakubita kuri iyo miroire ruhita rugaruka hanze. Injangwe ziyuna zirebye mu ijoro, ubona amaso yazo asa nacanye. Ibi biterwa n'uko umurasire w'urumuri ushobora kwinjira mu jisho ugakora kuri ka kanyangingo kamwe gashinzwe urumuri, wasohoka ugakora ku kandi, ijisho rihita rihinduka nk'itara. Ibi bituma ijisho ry'imbwa iyo ribonye urumuri ruke rihita rirubyaza umusaruro mwinshi. Mu mwijima aho twebwe tutabona ikintu na kimwe, iyo ibireba bitayisabye ingufu nyinshi. Isi yahaye imbwa ibyangombwa byose bikenewe kugira ngo zishobore guhiga mu mashyamba y'inzitane, ariko inyinshi ntabwo zibishobora. Ikosa ni iryaca abantu. Wabonye za mbwa ziba mu ngo batwara mu mamodoka nimugoroba bakayishyiramo ikiziriko bakajya kuyitembereza mu mujyi? Izi nyamaswa zahoze ari inkazi abantu basigaye bazorora bagamije kuzihindura insirimu. Buri kibwana cyose kivukana ubushobozi bwo guhiga. Ibibwana bifite ibyumweru 6 bitangira gukina imikino yo guhiga. Biba bigenda bifata ibintu bitamenyereye bikabyirukanka nabi, bikabishinga amenyo, bikabigaruraho byabikuye. Iyi niyo mikino ya mbere yitoza ubuhigi. Imbwa yose ivukana ubushobozi kamere bwo guhiga, gusa ntabwo inyinshi zigira amahirwe yo kongera ubumenyi cyangwa se gutyaza ubwenge, kuko inyinshi iyo zikigira ibyumweru 8 zihita zitandukanywa na zene nyina ndetse n'ababyeyi bazo. Zimwe zikajyanwa mu ngo aho zifatwa nka bamwe mu bagize umuryango, izindi zikajyanwa kurinda ibipangu, izindi zigatorongera zikagenda. Iyi mbwa bayifashe bakayishyira mu rugo, bakajya bayigaburira, bakajya bayisohora hanze bakayitembereza, iyo mbwa ntabwo ikora mu birebana n'imyitwarire ikwiye imbwa. Imbwa ziba mu gasozi iyi bwaguye abana bayo nibigishiriza guhiga, ariko imbwa ziba mu bantu ikabwagurira mu rugo. Ibibwana byayo bitandukanywa nayo bifite ibyumweru 8. Icyo kibwana kizarinda gikura kidashobora kwihigira kubera ko cyamaze kugira imyitwarire nk'iy'abantu. Imbwa nyinshi zorowe iyo bashebuje bazisohoye bagiye gukina nazo, baba bafite udupira cyangwa se ibindi bintu bajugunya kure ikiruka ikajya kukizana. Imbwa bajugunyira ikintu ikiruka ikajya kukizana iba yaramaze gusobanukirwa neza ko iri munsi y'amategeko ya nyirayo. Mu korora imbwa birasa naho abantu baremye amoko menshi y'ibirura. Muri iyi si hari amoko arenga 340 y'imbwa. Twese turabizi ko imbwa zose ziri kuri iyi si zidasa. Hari ziba ari nini, hari ziba zinanutse, hari zigira ubwoya bwinshi, hari ziba ari nini zifite n'imitwe minini ku buryo bimeze nk'ikimasa, n'izindi nyinshi cyane. Ibirura byose byo ku isi buri kimwe muri byo kigendana ubutumwa bukibwira uko kigomba kubaho. Ni ubutumwa bumeze nka shaka umuhigo, reba aho uherereye, ufata ushinge amenyo urye. Uramutse ufashe akana k'ikirura ukakazana iwawe ukajya ukagaburira ukabana nako, n'ubundi kakura ari ikirura gito ariko kakazabyara abana b'ibirura by'ibinebwe, nabo bakazabyara abana b'ibirura by'ibinebwe cyane, nabo bakazabyara abana bafite ikibazo nk'icyo ngicyo cy'ubunebwe, bazi no kubana n'abantu, noneho bo bazabyara imbwa nyambwa. Mu birura bibaho bimwe bifite ububasha bukomeye kurusha ibindi mu birebana no guhiga. Umuntu yabashije kubona ubwo bubasha butandukanye bw'ikirura bwo guhiga hanyuma kubyorora bituma bwifashisha mu nyungu ze.
korora imbwa zikabana n'abantu byatumye zitakaza umwe mu bushobozi bw'inyamaswa z'igasozi zari zifite gusa hari ubundi bushobozi butandukanye zakujije kandi zitari zibufite ibi nibyo bituma imbwa ziba amamoko atandukanye tekereza uko byagenda turamutse dukoresheje ubu buryo mu kurera abantu buri wese ukajya umurera mu buryo bwihariye bitewe n'inyungu mushakamo mu gihe kizaza ushaka ko azaba umuntu ukomeye mu gusiganwa ku maguru ubuzima bwe bwose ukamutoza kwiruka nko mu birebana no kwiruka hari imbwa zitwa levrier levrier ni imbwa zagenewe guhiga inkwavu kwirukankana urukwavu ikarufata ikarwica izi mbwa ni za zindi zitaba mu bipangu ngo bazitware mu mamodoka ni imbwa zizi kwiruka cyane yiruka metero ijana mu masegonda atanu mwibuke Usain Bolt yiruka metero ijana mu masegonda icyenda n'igijana mirongo itanu n'umunani abaye arimo gusiganwa n'iyi mbwa yagaruka akayisanga aho batangiriye kandi nayo yirutse imbwa uko ihagurutse yiruka igenda izamura umuvuduko mu buryo bwihuse kugera ubwo igera ku birometero mirongo itandatu ku isegonda ugereranije n'imbwa abantu ni inyamaswa ziremereye kandi zigenda buhoro cyane imbwa ishobora kwiruka umunsi wose itarananirwa twebwe abantu ni twebwe dutegeka isi kubera ko dufite ibyangombwa byose bituma tuba abategetsi bayo ku buryo dushobora kuganira no guhana ibitekerezo dufite uburyo bwinshi bwo gutumanaho ariko n'izi nyamaswa zigendesha amaguru ane nazo nuko zifite uburyo bwihariye bwo gutumanaho uzibonye zitonze abantu barimo bazikorakora bazihamagara zikaza hagira ukora kuri shebuja ikamoka ntabwo wakeka ko ari inyamaswa ikomoka ku nyamaswa y'inkazi itunzwe no kwica izindi nyamaswa ushobora kubyemera uhuye na ya yindi yagenewe kurinda no kuruma ikinyabuzima cyose kigerageje kwinjira aho kitemerewe kwinjira nabonye ibipangu bandikaho ngo hano hari imbwa iryana iyi mbwa iryana rero iba iri mu bwoko bwagenewe kurinda umutekano no kuruma ikigerageje kwinjira aho kitemerewe iyi iba ifite imiterere ya basekuru bayo izi ni imbwa zororwa ku buryo iyo shebuja ayisabye kukurya ihita ikurya itabitekerejeho izi ngizi iyo bashebuja badahari ikagukekaho kurenga aho utagombaga kurenga ihita ikurya ako kanya kumoka kwazo ntabwo biba biri muri gahunda zo guhiga nibwo buryo bwazo bwo gutumanaho hagati y'imbwa n'umuntu kenshi iyi mbwa imotse iba irimo gutanga amakuru kuri ba nyirayo ibigaragaza ko hari ikintu gihari kidasanzwe ko bakwiye kuza kureba kugira ngo bagikemure bitewe n'uko zifite ububasha bukomeye bwo kumvisha amatwi imbwa hagati yazo iyo zikeneye gutumanaho ntabwo ziba zikeneye kumoka kumoka kw'imbwa ni ubutumwa buri gihe ziba zigeneye abantu imbwa yose iyo ituye ahantu runaka iba yarahashyize uruzitiro uruzitiro atari urw'inyubako ahubwo iyo isohotse buri gihe igenda inyara cyangwa se yituma hafi aho ngaho nk'ikimenyetso cy'umurongo ntarengwa iyo hari umuntu cyangwa se indi nyamaswa irenze aho hantu iyo mbwa yashyize ibimenyetso ihita yumvisha amazuru yayo ko hari indi mpumuro nshya irenze umurongo ntarengwa ikinjira ahantu itemerewe igahita imoka imenyesha ba shebuja ko hari umunyamahanga urenze ahatarengwa twebwe abantu ntabwo dushobora kubona ibi bimenyetso by'imbwa kenshi turabirenga tukumva ziramotse iyo zibonye nk'imodoka yinjiye mu gace kazo ziramoka cyane imodoka yagenda zigahita zitekereza ko ishobora kuba ijyanwe n'urwo rusaku rwazo usibye uburyo bwo kumoka zikoresha nk'inzira y'itumanaho imbwa zinafite ubundi buryo bwo gutumanaho hagati yazo bukomeye cyane ku rwego twebwe tudashobora koroherwa no kumenya zijya zisohora imyuka iturutse mu myanya y'imyororokere yazo inzungano ziba mu kanwa mu kibuno no munsi y'umurizo wazo zisohora imyuka twebwe tudashobora kumva ariko izindi mbwa ziyumva cyane kandi zikayumvira kure imyuka buri mbwa yohereza ibirimo amakuru yose arebana nayo indi mbwa ishobora kumva impumuro ya ngenzi yayo bihuye bwa mbere igahita imenya niba iyo mbwa nta kintu irwaye ikamenya aho ivuka ikamenya ikomokaho ikamenya imyaka ifite imbwa ebyiri zihuye zitaziranye zirinukirizanya bisa n'uburyo bwo kuramukanya iyo zihuye kumwe zinukirizanya imwe muri zo ikaba irimo kuzunguza umurizo cyane biba ari ikimenyetso cy'ibyishimo byinshi iba yakunze iyo ngenzi yayo bihuye hari ibindi bimenyetso imbwa zikora byoroshye kubisobanukirwa iyo amatwi yayo n'umurizo wayo bihagaze neza bishinze ubwo iba yishimye kandi ituje idafite impungenge na nke iyo ifashe umurizo wayo ikawushyira hagati y'amaguru igahisha imyanya myororokero yayo
ubwo ibifite ubwoba n'imihangayiko ibisa n'irimo gupfuka inzira inyuramo ibinyabutabire bituma itanga amakuru. Imbwa iyo yifashe ikaryama hasi ikagarama igashyira amaguru hejuru kiba ari ikimenyetso cy'uko idashaka gutera amahane, iba yakubashye, ni nko kugaragariza ko ari wowe shefu. Imbwa zigenda zihagarika aho zibonye hose atari ukubikora kubera ko zari zikubwe gusa. Inkari zayo ziba zuzuyemo imisemburo y'imyororokere irimo amakuru amenyesha izindi mbwa n'ibiyo mbwa yahihagaritse ishaka guhuza ibitsina. Imbwa y'impera umwe ishobora kunyura ahantu ikahumva umunuko w'inkari z'imbwa akazi igahita imenya ko iyo mbwa akazi ishaka guhuza ibitsina, igahita ikurikira aho yanyuze igenda yinukiriza umwuka wasizwe n'amajanja y'iyo mbwa akazi aho yagiye ikandagira igenda. Ishobora kuyisanga mu birometero biri hejuru y'icumi. Kumbwa kunyara ahantu ni uburyo bwiza bwo gusiga ubutumwa. Kumbwa ahantu hose hari inkingi, igikuta cyangwa se ikindi kintu gishinze, haba huzuye ubutumwa bwasizwe n'imbwa zose zahanyuze. Iyo zibona zihunahuna ziba zirimo gufata ubutumwa bwasizwe na ngenzi zazo. Impumuro zisigwa n'imbwa ahantu hatandukanye zihamara igihe, kandi buri mbwa izi kumenya ngo iyi mpumuro imaze igihe kingana iki ngiki ahangaha. Ishobora kwinukiriza inkari zasizwe n'indi mbwa ikamenya ngo izi nkari zimaze icyumweru. Mushobora kumena ahantu amata mugakoropa mukahakorera isuku mukabyibagirwa, hashira icyumweru aho hantu hazi imbwa igahita imenya ko mu cyumweru gishize aho hantu hamenetse amata. Gusiga ibimenyetso byinshi kw'imbwa bigaragaza ubuhangange bwayo. Iyo ikunda gusiga ibimenyetso byinshi ahantu nuko iba yifitiye icyizere yumva ari imbwa y'igihangange, ibirimo kumenyesha izindi mbwa ko ako gace ari akayo zidakwiye kukageramo uko ziboneye kose. Ubundi bubiko bukomeye bw'amakuru ku mbwa ni umwanda zituma. Uyu mwanda imbwa zituma wawugereranya na carte de visite cyangwa se twa dukarita abantu bandikaho adresse zabo bakagenda baduhererekanya. Imbwa inyuze ahantu ingenzi yayo yitumye, umunuko w'uwo mwanda uhita uyibwira niba imbwa yawitumye ari impera umwe, niba ari imbwa akazi, niba ifite imyaka runaka, niba ifite abana, niba irwaye. Aya ni amakuru atangwa n'inzungano ziba mu kibuno cyayo. Twebwe iyo tubonye umwanda witumwe n'imbwa tukuraho tukawujugunya. Imbwa ntago zishobora kumva uburyo dushobora gufata ububiko bw'amakuru nk'ubu ngubu tukabujugunya. Kuri zo gukora iki gikorwa ni nk'uko wafata mudasobwa y'umuntu yuzuyemo amakuru y'ingenzi ukayijugunya cyangwa se ukayimena. Ibintu dukora imbwa ntizibyumve ntabwo ari ugukuraho umwanda wazo gusa, hari n'ibindi byinshi. Dutangira kubana zishobora kuba zitarashoboraga kwiyumvisha neza uburyo tugendesha amaguru abiri y'inyuma, ay'imbere akaba ari aho ngaho nta kintu akora, niyo twebwe twita amaboko. Gusa zashoboye kubyumva no kubyakira. Ikindi zashoboye kumva kuri twe ni uburyo tutagira umurizo, ni uburyo tutagira amatwi. Zo ntabwo zishobora kubona amatwi yacu, kuri zo ntabwo byumvikana uburyo dutumanaho n'uburyo twumva n'uburyo tumenya amakuru tudafite umurizo, tugendesha amaguru abiri ntitugira amatwi. Ubusanzwe iyi mbwa ihagurutse igahagarara ku maguru abiri ni ikimenyetso cy'uko ishaka kurwana na ngenzi yayo. Ibi ngibi bikora mu gihe cy'intambara zirimo zirwana. Gusa zamaze kumenya ko twebwe kuba tugendesha amaguru abiri ntacyo bitwaye, nta kibi tuzifuzaho. Ikindi zamaze kumenya gusoma amasura yacu, iyo usetse ikabona amenyo yawe imenya ko nta kibi yifuriza. Kuri zo imbwa yereka iyinda amenyo iyo zirimo zirwana cyangwa se zifitanye ibibazo. Imbwa ibona amenyo ya ngenzi yayo mu bihe by'umujinya. Iyo umuntu arimo kubwira imbwa amagambo runaka, imbwa ibimeze nk'irimo kumwumvisha amatwi, nyamara ahubwo ibirimo kumureba. Imbwa zimenya ibyo tuzibwiye zirebye ibimenyetso dukoresha imibiri yacu, ariko hari amagambo amwe n'amwe zumva kubera ko zayamenyereye. Izi nyamaswa twazikoresheje mu nyungu zacu mu myaka 2015 tumaranye, ariko uyu munsi noneho birimo kugera ku yindi ntera. Uyu munsi uramutse urwaye ibicurane, imbwa wanyuraho yose yahita imenya ko urwaye ibicurane binyuze mu mpumuro urimo gusohora. Mu Bwongereza hari ikigo cyitwa Medical Detection Dogs. Ni ikigo cy'impuguke zitoza imbwa kumva impumuro z'abantu barwaye indwara runaka. Nk'uko tuzikoresha zikinukiriza ibintu tukabasha kuvumbura ibisasu n'ibiyobyabwenge, aba nabo bazikoresha zinukiriza abantu bakamenya urwaye kanseri n'izindi ndwara zidakira. Robert Harris ni umushakashatsi muri iki kigo. Hari inkuru nyinshi zivuga kuri imwe mu bubasha bw'imbwa. Inkuru ya mbere yabaye mu myaka y'1980, ni imbwa yakundaga kurigata ku isununu ryari ku kaguru ka nyirabuja. Umugore yibajije impamvu iyo mbwa ikunda kurigata ku gasununu, none bahitamo kukereka muganga. Barapimye basanga muri ako gasununu harimo kanseri.
nuko bafashe icyemezo cyo gukoresha imbwa mu kwinukiriza zimwe mu mpumuro z'abantu kugira ngo bamenye abafite kanseri muri bo. Kandi koko birashoboka kubera ko hari bamwe mu bantu bagiye bamenya ko barwaye kanseri basuzumwe n'imbwa. Twazitoje guhigana natwe, tuzitoza kurinda imiryango yacu n'amatungo yacu, nazo ziradukundira, zitora imico n'imibereho yacu. Mu nyamaswa zose ziba kuri iyi si, twebwe nazo ni twebwe twabashije kugirana ubushuti bushingiye ku nyungu, ariko inyungu zitarimo kuryana. Benshi muri twe ntabwo tuzirya, nazo ntabwo ziturya iyo tudafitanye ikibazo. Birasa naho igihe cyose hazaba hakira umubano umeze nk'uw'abantu n'imbwa zihiga ibisasu, izisuzuma indwara, izirinda ibipangu, iziragira amatungo n'izindi zibana n'abantu mu mahoro. Nta mpamvu yo kugira ngo umubano urangire. Naha dusoreje iki gice cy'iki kiganiro, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Ni ikiganiro cya Radio Rwanda gitegurwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC, ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Niyo mpamvu noneho tugiye kuvuga kuri iyi ngingo. Wari uzi ko kugwingira k'umwana bisubiza inyuma iterambere ry'igihugu? Kugwingira k'umwana ni ingaruka z'imirire mibi zituma umwana adakura mu gihagararo no mu mitekerereze. Kugwingira k'umwana bishobora guterwa n'imirire mibi y'umubyeyi igihe atwite kugeza ku myaka ibiri umwana amaze kuvuka. Bishobora guterwa kandi n'imirire mibi y'umwana nyuma yo kuvuka kugeza ku myaka itanu y'amavuko, cyangwa se bigaterwa no kutonka amashereka ahagije by'umwihariko mu mezi atandatu ya mbere nyuma yo kuvuka ndetse na nyuma yaho kugeza ku myaka ibiri, ndetse ntanabona imirire myiza ifite intungamubiri zose. Kurya, kuvuga, kugenda ni bimwe mu bikorwa buri mubyeyi wese aba ategereje kubona umwana we w'uruhinja akora. Kugwingira ni ugukererwa gukora ibingibi ndetse n'ibindi bikorwa umwana ategerezwaho. Hari ubushakashatsi bwakozwe mu 2015 ubuza kugaragaza ko nibura mu bana ijana bari munsi y'imyaka itanu y'amavuko mu Rwanda 38 baba baragwingiye. Gusa iyi mibare igomba kuba yaramaze kugabanuka kubera ingamba zashyizweho nyuma yaha. Kugira ngo umwana bimenyekane ko yagwingiye, baramupima. Hari ibipimo mpuzamahanga by'imikurire bigaragaza ibiro ndetse n'uburebure umwana agomba kuba afite ukurikije uko angana, ni ukuvuga amezi ye cyangwa se imyaka ye. Urugero nk'umwana w'umuhungu ukivuka yakagombye kuba afite santimetero 49.9 z'uburebure, ariko iyo avukanye santimetero zigera kuri 46.5 ntabwo biba bikabije mu buryo bavuga ko yagwingiye. Batangira kumufata nk'uwagwingiye iyo basanze avukanye santimetero ziri munsi y'izi ngizi 46. Iyo afite munsi ya 44.2 aba yaragwingiye bikabije. Umwana w'umuhungu w'amezi atanu yakagombye kuba afite santimetero 65.9 z'uburebure, iyo afite munsi yazo kugera kuri santimetero 61.7 nta kibazo gikomeye kiba gihari, afatwa nk'uwagwingiye bidakabije. Iyo afite munsi ya santimetero 61.7 kugeza kuri santimetero 59.6 iyo afite munsi y'izi ngizi aba yaragwingiye bikabije. Umwana wagwingiye aba afite ibyago byinshi byo kuzatsindwa mu ishuri iyo atitaweho. Ariko impamvu ni uko umwana ugwingiye atagwingira mu gihagararo gusa, ahubwo agwingira no mu bwenge. Ubusanzwe 80% by'ubwonko bw'umwana bikura mu myaka itatu ye ya mbere. Niyo ageze mu myaka y'ubukure yarigeze kugwingira, umusaruro atanga mu byo akora byose uba muke ugereranije n'igihe yari kuba ataragwingiye. Ku musaruro yakabaye atanga hagabanukaho 10%. Tekereza ijanisha rinini ry'abakozi mu Rwanda baramutse batanga umusaruro uri munsi ho 10% kuwo bakabaye batanga, igihugu cyajya gitakaza amamiliyaridi y'amafaranga. Uyu munsi u Rwanda rurimo kubaka ubukungu bushingiye ku muturage. Gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato itekereza ko igihugu kiramutse kigize abana benshi bagwingiye, iterambere rishingiye ku muturage ritagerwaho. NECDP inavuga ko umugore utwite wariye indyo yuzuye, wapimishije ku gihe, agafata ibyongera ahabwa birimo ibinini bya fer na acide folike, akaruhuka bihagije, uwo mudamu aba afite amahirwe menshi yo kubyara umwana utaragwingiye. Umwana yamara kuvuka nabwo hagakurikizwa inama ababyeyi bahabwa zo kumwitaho. Ubu ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Ukanyura mu kiganiro waruziko. Naha dusoreje ikiganiro waruziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye.